nashaka kumba we aho ndaha umwanzi nashaka kumpa ba yaramagurukiye asanga mpagarikiwe ambere ya foyo umwambi ngwabinguranye umwami wanjye mbambiri ngabaranyingira ibambe n'urukundo rwe bihora byunguka yagamburuje imigambi umubisha kuri njye hari ugushoberwa yakira ishimwe hari magarara hakira impagarike yagumanye nanjye ubwo naraho umwanzi ashaka imamiriza ko no mu byiza atazansiga hari ugushoberwa yakira ishimwe hari magarara hakira impagarike yagumanye nanjye ubwo naraho umwanzi ashaka imamiriza ko no mu byiza atazansiga nashimane bihwanye n'iyo neza nakora iki gituri cyo nagiriwe nashimane bihwanye n'iyo neza nakora iki gituri cyo nagiriwe nashimane bihwanye n'iyo neza nakora iki gituri cyo nagiriwe Yesu yanteze ugutwi mazarazara muriza yabayeho inshuti nyanshuti igaragarira n'impamo ya mbere y'inkoramutima ubwo na n'umwe wari uhugukiye kunyumva Yesu yanteze ugutwi mazarazara muriza yabayeho inshuti nyanshuti igaragarira n'impamo ya mbere y'inkoramutima kubera Yesu nyendanenye kuko ntiyareka nsigira yankunze ndahagara mpira ntazigera areka kunyumva ndahora mushimira uwo mwami wanjye kuko ari nyamibwa iruta izindi kubera Yesu nyendanenye kuko ntiyareka nsigira yankunze ndahagara mpira ntazigera areka kunyumva ndahora mushimira umwami wanjye kuko ari nyamibwa iruta izindi hari ugushoberwa yakira ishimwe hari magarara hakira impagarike yagumanye nanjye ubwo naraho umwanzi ashaka imamiriza ko no mu byiza atazansiga hari ugushoberwa yakira ishimwe hari magarara hakira impagarike yagumanye nanjye ubwo naraho umwanzi ashaka imamiriza ko no mu byiza atazansiga nashimane bihwanye n'iyo neza nakora iki gituri cyo nagiriwe nashimane bihwanye n'iyo neza nakora iki gituri cyo nagiriwe nashimane bihwanye n'iyo neza nakora iki gituri cyo nagiriwe